Ubwo mu mwaka w'ibihumbi bibiri hatangizwaga gahunda yo kwegereza abaturage ubuyobozi n'ubushobozi, bityo buri rwego rw'imitegekere y'igihugu rugahabwa inshingano, akenshi rwabaga rudasanganywe, byabaye ngombwa ko hashyirwaho uburyo bushya bwo gukora ikurikiranabikorwa n'isuzumabikorwa. Iyo gahunda yatumye inzego z'ibanze zihabwa inshingano yo gushyira mu bikorwa gahunda z'iterambere, maze biba ngombwa ko ubuyobozi n'abanyarwanda bashyiraho uburyo abayobozi batandukanye bagomba gusobanurira abaturage uko buzuza inshingano zabo. Ni muri urwo rwego mu mwaka wa 2006 hatangijwe imihigo. Abaturage baganiriye n'itangazamakuru kuri rya Radio Flash na televiziyo bavuze ko ihigurwa ry'imihigo abayobozi bahize muri uyu mwaka babona ritazagerwaho nk'uko babyiyemeje kubera icyorezo cya coronavirus. Yewe nkurikije uko mbona iyi mihigo n'iki cyorezo, birumvikana ko hari byinshi abayobozi baba barihaye muri uyu mwaka ndetse n'ushize, wenda iby'ushize ukaba warabyaragezweho, ariko muri iki gihe nkurikije uko mbibona mbona imbaraga zose barazishyize muri coronavirus, bityo iby'imihigo yabo ntekereza ko ari gake ku ijana bitewe naho tubona iminsi igenda ijya. Ayo byararangiye kubera corona. Uyu mwaka ni uw'impfabuzi. Aya ni uw'impfabuzi iyo warangiritse. Natwe twese ibyo twapangaga uyu mwaka byarangiye. Nubwo babona imbogamizi ku ihigurwa ry'imihigo abayobozi bahize muri uyu mwaka, hari n'abavuga ko abayobozi ari intore bazishakira ibisubizo. Bizakunda bitewe n'uko iyo umuntu ahoze ari intore n'ubundi, intore n'ubundi ishaka igisubizo, yaba mu makuba cyangwa se mu ntambara no mu gihe kimeze neza. Intore n'ubundi ishaka igisubizo. Mbona izagerwaho cyane ko mba mbona babishyizemo imbaraga nyinshi, kandi n'abantu bose bakaba babyumva. Imihigo abayobozi bazayigeraho. Mu mihigo y'umwaka wa 2019-2020 hagomba kwibandwa ku mibereho myiza y'abaturage. Perezida wa Repubulika Paul Kagame avuga ko hari ikibazo cy'abaturage badafite amacumbi ajyanye n'igihe, abadafite ubwiherero bwujuje ibyangombwa, ndetse n'abaturage babana n'amatungo, ibyo byose bikagira n'ingaruka ku isuku idahagije no ku mibereho myiza y'abaturage. Yvette Musabye Maria, Flash TV.